muraho neza nizere ko mumeze neza kandi akazi murimo gukora karimo kugenda ariko nikazaje akaba wenda kageze nka ifite nikagende nabwo ntuzihebe sibyo ibintu byose ni mu mugambi w'Imana nizere ko rero impande zisi aho muri ibyo murimo Imana iri kumwe namwe kandi udahiriwe none ntago iminsi yose hari ku cyumweru azahinde ndabeshya uyu munsi rero mu kiganiro ni muntu ki twabatumire umutumirwa witwa Fiye nyafiye urazwi cyane ntago hakanye wenda ugasuhuza nk'abafana bacu ukababwira niriwe kuko aho turi turi ku manywa nta kibazo rwose mwaramutse n'abari mu bihugu muraho n'ibyo byose birashoboka nitwa Fiye nkaba ndi mu kinyarwanda birumvikana cyane ni ukuvuga rero uyu mutumirwa wacu ahari wenda waba ubona nka Fiye ukibaza kakina ngo rya benshi barumva baragutinya ariko nanjye ndakubaha ariko ngiye sinutinya ndakuba uriya nubwo nagutinya nuko mba nakuba urumva umeze ute se kuba ugiye kuba umutumirwa meze neza kandi ndabyiteguye ndanabyishimiye umuntu rero wumva ufite amatsiko kuri Fiye wakibaza Fiye yitwa nde se mbere yakoraga iki ese hari sinema nyarwanda yakinnyemo mbere birumvikana baba bafite mbega ibibazo byinshi cyane iyi video rero jya muri plate ya ntuza ya comment wandika ikibazo kibaze Fiye andika ikibazo ushaka umbaze icyo ushaka of course aba ari byiza erekaga buriya njyewe mu minsi ishize hari umuntu wacini bogis akaga ata professeur rwose baba ari umusore umpe nimero zawe zisanzwe ariko urumva nawe hari umuntu akubonye mu bundi buryo hagiye abana buriya tuye nubwo akina kuri ya kera serious ukareka bati wenda n'urugero ngiye mfite nka kinkayi nkamuheza nka miliyoni zange ijana yazije wajya usanga atari wa muntu uba uri mu bintu bya hafi na hafi usanga hari umuntu ushobora guhereza business akayica ugasanga wenda n'urugero ni wa muntu uhora muri taci ariko urabona nk'ukuntu ukina nk'umuntu ashobora kureba akarabita ufite kuvuga ati umuntu umuhaye nka hoteli akayibera nka manager kuvuga ati ibyo byose yashyira ni ba bakozi ku murongo buriya hari wenda nkanjye ndakubwira ibyanjye kuko buriya buri muntu wese aba afite inbox ye hari umuntu umbwira ati kabisa hariya kanaka kirari serious buriya njye mba numva tugiye no kumuha akazi nagendera kubera ukuntu yitwara byonyine bikaguhesha ikintu ariko wenda iki gitumye wenda tuzana umutumirwa wacu ahangaha ni ukugenda hari muri comment ukamubaza ikibazo wibaza amazina ye ni ayahe ese nimero yakoresha ni iyi urabona nanjye urabona mfite amatelefoni nk'ayangaya urabona hari iy'akazi hari iy'iki hari iyo wampamagaraho hari nk'iyo wenda nanjye nka superhero mpamagaraho hari niyo rero nashiriye ampamagaraho nk'ubu waba wankunze cyangwa se yagize ute urumva rero ndumva uri tayari gusubiza mu ntuza ndumva ubaye wa gatatu twabanje gutumira Mutoni Gayeri bagiye babaza ibibazo byinshi kandi by'ubwenge ndizera ko rero bari buze kumenya Fiye ni muntu ki bya nyabyo atari kuvuga ngo ni bya filime of course hari igihe umuntu ga utambuke nk'ahantu kuva ngo dore ngo Fiye ugira amavandimwe babiri why not atavuga ati nabonye wenda se nk'uwakubaza ngo ukunda kurya ikintu biribwa ahubwo wenda nkunda kurya wenda n'urugero nk'umuceri n'iki kimbira n'ibijumba of course ugasanga umuntu murahuje yonyine aho kantu hahita avuga ati hari umuntu duhuje akagukundira ko muhuje ibyo bintu ndizera ko rero ibibazo muzanyibaza ari byinshi cyane wenda nanjye ikintu navuga mbo ikibazo cya subscribe ni ikibazo gikomeye cyane dufite abafollowers bagera views zigera muri miliyoni hafi esheshatu aho ugasanga subscribe ni ibihumbi icumi kandi mu by'ukuri ufite account n'ubundi urebye filime ukayikanda waba udufashije bikomeye cyane ndumva se twafata subscribe tukayigeranya n'iyo ibihumbi ijana ntabwo wavuga ngo ufite agace k'ibihumbi ijana ifite agaciro karekare cyane kuko ako kanya uyiduhaye ishobora kuba ifite agaciro k'ibihumbi ijana ariko kubera iyo subscribe yawe ikazatuma tugera kuri miliyoni tumva ko iyo ukanze subscribe uba udufashije rero turabasaba kugira ngo bakore subscribe mudutere inkunga mudushyigikire kugira ngo tubashe kubagezaho ibintu byinshi kandi byiza of course birumvikana nuza hari akantu nakunze cyane ku bafana kuko aba ngaba n'abafana bacu tuba turi kumwe
harimo abafana b'intwari dufate nk'arakibene n'urugero abyara hari wumvaga rwose avuga ati ndamwohereza ifu iki ndamwohereza ariko n'utarabikoze kandi bimuri ku mutima twarabishimye kuko abenshi bagiye ubona uburyo bagiye babyishimira akavuga ati byadushimishije ko wenda rakiyabyaye urumva ariko muhaye support y'amafaranga aho twebwe duhaye support yo kuvuga ati ibi bintu wenda hari groupe mbamo y'abantu wenda 200 rekanyishiringe 100 shaho ko rekamo barakavuga ati se uyu murwayi umufana wacu muri groupe aduhe ibitekerezo bizima aha ka filimi kameze gute reka twita ga filimi kuko kaba kari gukomeza tukagira kanini cyane ahubwo ati reka nanye ndebeho ka ga filimi kuba duha ya views ikindi yaba ari umuntu nyine udukunze akaduha na yankunga subscribe yo tudukeneye cyane ugakora share gikomeye kuri twebwe bafite effect kuko nimba bakunze inama zacu kubyo umva ko urebye filimi ya mbere urebye ya kabiri urebye ya gatatu why not wa mugenzi wawe ufite muri groupe cyangwa mugendana cyangwa mucyanye muri tagisi kwa mwisanzuye utambwiye ati aha filimi kanyubatse ibyo bintu byakubatse buriya rega mwarimo yigisha abanyeshuri wenda bafite nk'abanyeshuri 35 ugasanga bose bumvisha isomo kimwe nubwo haboneka mwa mbere n'uwa nyuma ariko bose barabyumva bakumva n'icyo mwarimo ari kuvuga rero umuvandimwe mugendana uwo mubana muri groupe uwo musengana filimi nk'iyi ngiyi yamunezeza n'abaturanyi of course aba ari byinshi urumva yo sharinze duteye inkunga kandi natwe aho dukura ubushobozi bwo gukora indi episode ubunye nshyashya ni uko abantu baba babirebye bivuga ngo batabirebye twabihagaze ngira ngo murabona akenshi abafana baratubwira ati agafilimi mukora iminota mikeya muzagire muzongere nigeze ndisikasinga ndumva ntumira mutoni twese twavuga ati wenda nimba nk'ishyari cyangwa abantu bamwe yarabaye nyinshi twayihagarika tugatubaye nka rimwe mu cyumweru umufana umwe aravuga ati nabonye nk'abafana nka 5 atahubwo muzigire nyinshi cyane nyinshi cyane kuko nabonye abafana babyakire neza twebwe abandi bakora filime bakarindira twebwe noneho umuntu yava ku kazi ahuze araryama ariko bwacya agafungura telefone filime nshyashya ibiriho urumva wakora continuity biri diferent no kuba yararebye filime ahubwo ukayisubiramo urumva kandi byose byatewe n'abafana ni request yanyu turayubaha natwe ariko niba tubasabye akantu gato cyane ko kana subscribe bigerageze basi niba warayikoze kuko umuntu akana subscribe inshuro imwe gusa bwira mugenzi wawe bakaze subscribe inshuti zawe bitwaye iki ni email gusa isabwa kada subscribe nta yandi mafaranga urumva mego gukoresheje nta nubwo ari bit imwe ni nyinshi kunoza kuri mego ufite ariko abaduhaye inkunga zo gutuma uko dukorana ibyo mudusaba request mutwaka biba fresh ndumva rero urumva umunsi wa mbere wa kabiri ku munsi wa gatatu uzaza usubize ibibazo byose urumva rero ugomba kuzaba uri open biragaragara serious kabisa rero ga hari umuntu ubona ushobora kubona umuntu ku ifoto ugareba uburyo yafashe position y'ifoto zikaba umuntu ubyo byose ari serious cyangwa se ari serious niko biba bimeze nibyo naze nkubwiraga umuntu abashima ibintu akavuga ati ibyo byose karagita ufite wanakora n'aka kazi nk'uko umuntu umunsi nagira gurupe y'amaraso bikamuhesha wenda akazi cyangwa se imyitwarire nawe rero uburyo witwara kabisa buri sengeri babaze buri ikibazo cyose ufite amatsiko ufiteho mbaza nta kibazo birumvikana rwose ndagusubiza ubwo rero ndumva se ngiye nibaza nka nyuma yahazakurikiraho nyuma yanjye nigeze gukora akantu mfite platform ya ntuze ya groupe ya WhatsApp ndabaza ngo nyine nayo nashyize ndavuga mu ishyari habanze ndi yabaye discussion ni ndende bamwe bagashaka gayeri abandi bagashaka ntuza raki abandi bagashaka soso abari benshi cyane ariko ndumva ibyo byose tujya tubitenga neza kandi buri muntu wese zabaca uwo mwabonye n'uwatambutsemo kwa kundi ariko akagaragara ari umuntu udafite gahunda wenda ushobora gusanga yaba nk'umufigira yari umufigira aho mushaka twamuzana ndetse ko aribo baduha akazi gusa twebwe ibyo tuba tubisabye uzi ko ibi ngibi ni abafana se iyo tubasabye request barabyumva kuko ndaguha nk'urugero twa igihano mutumirwa gitangira twa dufite subscribers 9,900 nira subscribe imwe ariko bitarenze nk'icyumweru kimwe bamaze kugana subscribe ari 700 n'ubu rero babaye 30,000 noneho urumva twajya kumwihahira Afira tangaje rwose. Urumva rero ndizera ko umuntu wese ufite ikibazo kuri fiye ari buze kukibaza. Reka tubashimire rero by'umwihari ko twizere ko ibibazo n'ibisubizo muzabibona kandi mukanyurwa. Thank you so much. Thank you. Murakoze cyane. Murakoze nta. Ndakwemera. Nahe ndakwemera professor.